turenge chita magic. Turenge. Ibirenge nako. Kandi ubu this umugore wawe azi uko yakwambitse neza. Eh? Eh. Ibazo bayo mu modo uko byaba bimeze. Byaba bimeze. Ukaje unsaba interview. Rwose nkeneye support yanyu. Ndi kwiyamamaza muri Mr. Ini. Eh? Ako jarimo umuhungu witwa Muheto wabeshyeye. Eh, aragara bubeshye. Yarari nzuka ari musaza wa Muheto. Oya ntabwo ari musaza. Mm. Afite mushiki we bimpangaye. Eh. None abantu. Bimpangaye Muheto se? Eh. Muheto afite impangaye. Nahengezwe ni mushiki we impangaye ya Muheto. Oya, mushiki we. Mm. W'impanga witwa Sandrine Butoya. Kubera ko ndi nzobe izuba riri kubona umpika kandi wowe kubera ukuntu uri igikara ngo nta kibazo. Oya nta kibazo. Ayayayayayaya. Kitoreka kuvuga ishapure ryari? Ishapure mperuka kuyivuga ngenyine cyangwa rusange? Wenyine. Pane n'ujya kubeshya beshya. Ya kuvugisha ukuri bwa mbere. Mperuka kuvuga ishapure. Nuko uvuga ibintu by'imyaka yawe. Eh. Cyangwa uje ubundi naguye ku ndangamuntu yawe ndumirwe. Basanze. Vugisha ukuri se. Ekanza nyikwereka nta gitagaje kirimo. Oya, nade nyi. Igi nyuma gato gitereka. Dore nyi. Dore nyi ndaga muzi ya. Indukiza gutya tereye. Ara kibazo. Ndio ndio. Ejo mbe nayiguye ho sha ndumirwa koko. Eh? Ziko urusha Irene imyaka 3 gusa. Ariko na hano habaho imyaka. Eh? Hano habaho imyaka. Aye. Reka tere, reka tere. Eh? Je fite byaka 19. Sa uri mutoya kabisa. Eh? 19 nzaza mu kwa 12 ku tariki ya 14. Niko. Mm. Ako kano gakunda kwandikwa na yago ngo niko. Ese karakano yagakuye? Niko, niko. Niko simbizi. Niko. Umuntu yago nabonye ya post nze. Musa. Ariko nabonye hari umuntu ahise ansanga inbox ambwira ko ari onkle wa. Wanzi ko yago yagiye Kampala. Eh? Hari ahantu rurindo yahageze ryari? Oya ntawe. Ninde se? Uriya mugabo? Ariko murasa. Uriya mugabo ni nyirarume wa Costin. Ga. Ibene wabo. Eh. Kubera yuko uriya mugabo ari hakurya se? Ushaka gusanga ariho bahuriye. Eh, ni. Eh? Ni uyu wabo wa Austin. Uze kumubeshyeza muri commentary kubinyomoza. Sha umuntu abayishyira undi bucece. Eh? Niko. Meze neza se? Meze neza. Ni biki bishya? Ndaho ndemye mu ishusho y'Imana. Kandi ibintu Samusure yavuze ari biki. Oya nari ngiye kureba ibi niba ari biki. Ndemye mu ishusho y'Imana. Eh. Anise tameze neza se? Araho. Mhm. Undi muntu wumbuye amakuru ye nindera. Mutesi Jori. Mutesi Jori. Mutesi Jori we nabonye ari hatari. Birakomeye. Ni hatari kweli. Birakomeye ariko hari ihangane kana. Nabonye bamushinja ngo nawe ngo yatanze ruswa. Ngo yatayitanga ngo ntago bageze aho ageze. Sa Mutesi nzukuntu nzi akomera kuri gahunda. Warabigerageje. Oya, oya. Ukuntu akomera kuri gahunda nyine zi. Wabimenye gute se? Icyo mvuga ibyo yiyemeje. Iyo yiyemeje nyine ko kwifata ari ukwifata cyangwa se ko agomba kugera ku kintu yagikoreye, sinzi neza ko bira ibintu yabikora. Kwere kuntu ari smart. Undi muntu nkumbuye amakuru ye. Bruce Meredith. Oye. Aha, nuze. Nisaneza Josiane se. Eh, Aline Gahongayire. Aline Gahongayire muheruka nko mu kwambere. Ngiye yambwiye ko tuzongera kubonana mu kwa munane narabyakiriye. Kwa munane ari mu Rwanda. Kandi ejo bundi hari umuntu ngo wamuhaye kado yange turutse mu Bubiligi. Ugoze. Namoje se ugo zayora mu kwa munane. Eh? Aline Gahongayire yambwiye ko tuzongera kubonana mu kwa munane. Ariko ejo bundi tuvugana. Ambwira yuko nibeshya ari mu kwa gatano kandi kwa gatano. Mu kwa gatano. Pastor Mutesi yambwiye ko tuzongera kubonana mu kwa munane. Ngo Saben. Reka gusobanurire. Pastor Mutesi asobanura neza ikintu kitwa ikinyoma. Ngo reka gusobanurire ikinyoma. Agahita azamura rinete. Eh? Azamura rinete. Ese cyita base tubwira ikinyoma kimwe watubeshye wadukubise. Kuva winjira muri ibi bintu. Kuva natangira showbiz. Kuva ugitangira kuba umunyarwenya. Aho navugiye hose. Nakera nkikora comedy nkikina théâtre scénique. Nababeshye ikintu kimwe. Cy'imyaka yawe. Imyaka yanjye. Yaba kuri televiziyo y'u Rwanda, yaba iyo nabwiye BBC. Nase tuvuge 30 ni ngahe ya. Yaba nabwiye BBC, yaba nabwiye televiziyo y'u Rwanda. Oya nje. Oya nyine ya 30 ni ngahe. Yo navuga yari taruzu. Tuyivuge. Oya turabye editing. Aho ni ndanga muntu. 30 ni harya 30. Oya turabye editing ibingibi nyine. Mbwira nyine ngiye kuvugisha. Ozo kona ara TV na ibe. Eh?
ejo uretse kumubwire ndiyo we kigana gutese njye gukora kuri njye gusaba akazi kandi wahavuye uhembwe mu buryo bushimisha wakoranaga nafata ku mavuta na Faustin yakoraga CMC Contact Music Circle hanyuma Faustin Contact Sport kutari kwihanagura mu maso ntabwo rega mbikunda Njewe nakoraga oya buretse buretse yitwa Sinene bakubya konta Sinene network yakorwa na Eddie Claude Mudenge oya akorwaga nange na Mustafa shavuze vuze Mudenge ndibuka nabonye umutoza niba ro APR yavuze ngo anta oya yavuze ko kazungu gatafite ngo yize ngo kugeza muri prime ngo yize ngo kugeza mu gataro muri prime ariko rero ariko birabyo nkeka ko atari abantu afite ukundi babifashe Ako munyamakuru ko munyamakuru uko mbitekereza akwiye gukora akazi kwa byumva apfa kuba tarenga ku mahama agenga umwuga niba yarabirenzeho barayarenga niba bayarenga byo byari ikibazo nigeze kuganira oya iyo ngingo mu byukuri kazungu yize premiere kugeza mu wa gatano gusa nabonye muri group umuntu arimo aramvuga ngo yize cyura mwaka rakiragize reka nkubwire sabe eh ibintu ramutoza wa APR yavuze ku ruhande rumwe yarakwiriye kubivuga urundi ruhande ntiyarakwiriye kubivuga ngira ngo twigeze kugana na minister Mimosa out of camera waruhari yavuze uburyo hari bamwe mu banyamakuru ba sport baharabika equipe baci intege imikino muri rusange ugasanga baranenga umutoza baragaragaza ko nkuri wa APR nta licence afite nibyo ariko aba uri sirise kuvuze ngo nibyo wije susire ko nkurikira sport y'u Rwanda kandi yavuze ko navuga ibintu mu gifaransa bakaba transretinga mu kinyarwanda butumvise ndavuze yavuze yanako inkuru za sport abafana no nge singo inkuru za sport ariko ndakurikira n'imipira ndayireba no mukino wa rayibaye wa UEFA Champions League semi finals na ure nizere ko rayibabaye byambabaje cyane n'ukuri ari umutipe muri rusine ariko wogeza se rusine abari rusine n'umusazi rusine rwa fe reka nkubwire abafana ba APR hari gihe bajya baza bakabwira umutoza ngo sans papier cyane ari benshi ngo sans papier se ugashatse kuvuga sans papier nyine avuga ko nta mapuro afite APR yagiye mu mikino iri ku rwego rwa FIFA na CAF ngo kuvuga irenze u Rwanda uriyo mutoza ntabwo gatoza kwera ko adafite licence mwemereye ese bo bazashatse umutoza uri karifike urumva rero umutoza nawe abashaka guhangana ariko media y'u Rwanda nayo hari bamwe mu baci intege imikino ariko nka Kayishema yarenganye Kayishema inshuti yange rwose ngenda mwizera muri analyse anta se buri yo yazizi anta na warimo aribo nyine yarumvise kazungu nge donc numvise abo kazungu ngo mwani gutu muri vita ni boya trio oya hari ndi ngiye kuvuza ngo ikomeye umuntu ngo garukire mu mucoma Ibona ngo muryo engari nka mucoma. Ese mucoma yavugaga nini? Ubwo ni bamwe ushaka gutanga ari mucoma muri America nako bizi. Ngo nako yumva buryo ngo engari ikora akazi ka mucoma. Ngo aza kuvuga ko umutoza atari karifiye cyangwa se umutoza ari wa fake. Oya umutoza kuba adafite impapuro abyemere. Ariko none abanyamakuru none. Buranka mashami Vincent ni uza gahinda yatewe n'itangazamakuru rya sport. Baje ga postinga udufoto twenda kurira. Nara bakamukira ko basi. Badi warase ko bimushyize ko kwa byaki. Ara ga foto yarapfukamye. Yapfukamye hasi yifuze gurutse. Nabonye abantu bandariza ngo rikurane ko umuntu avuga ngo zikira match iriya match ya nayirebye kurya birananira. Uruhangagijwe n'ikize. Nema nashaka. Hari kintu washoye muri UEFA Champions League. Rwanda rwamamazamo ikipe cyita magic ni mufatanya bikorwa yego ndumufatanya bikorwa muri Chelsea ikipe yawe yavuyemo kandi warabyaje Paris Saint-Germain na Chelsea mfitemo uburyo ndumufatanya bikorwa ubuhe buryo mu buryo bw'imikoranire ubuhe iyo yireka ikintu Rwanda ugiye kumbera nka Jean-Pierre Arsenal itsindwa ngo nta kibazo ariko ngo kiriya ngo n'umwe ngo twatsinzwe ngo byagaragara ko umutoza ngo yapanze ikipe neza. Nese yapanze neza kandi bwatsinzwe. Urumva? Ngo noneho ngo agashimishwa ngo nifoto ngo bafashe nziza. Ngo igaragazamo branding ya Visit. Yo nashakaga ko abanyamujyi batsinda Man City itsinda. Sinsanzwe nyifana. Ariko buriya uriya mutoza Pep Guardiola niwe mutoza wa mbere ku isi ngewe nemera. Kubera iki? Mu mitoreze. Kubera ko ekipe yose agezemo agaragaza impinduka hari uburyo
ihindura imikinire kandi n'umutoza w'umuhanga uzi gupanga ikipe. Ariko tuve mu bya sport ntabyo nzi nangira ya mutoza wa APR ataza kugi. Ataza kuvuga ko nta diplome mfite kandi ntayo mfite nyine. Ntayo mfite nize gardienne gusa. Mucoma. Ako kitavuze ko nize gardienne twiga muri anglophone kera. Oya. Uwe mwize muri gardienne hehe? Ngiye kuva mu wa mbere kugera mu wa gatatu primaire nahize mu Kinyarwanda. Mu wa mbere? Kugera mu wa gatatu primaire. Kinyarwanda ijana ku ijana. Nese warenze wa gatatu? Primaire. Primaire warayirenze? Ntayo. Narayirenze. Oya uretse winjije. Ejo bundi. Ejo bundi naganirije. Oya ibyo byari braga. Ejo bundi naganirije Ingabire Marie Immaculée. Avuga ko ngo ndi mwiza cyane ngo. Twavugaga ku bintu byo kuremwa mu ishusho y'Imana. Brianna itavuga ngo se koko cita. Duhita duseka kuko dusanga ibintu by'ishusho y'Imana. Hashobora kuba harimo kuri kutavugwa ho rumwe. Ibintu by'ishusho y'Imana ntabwo ngewe mbyemera. Mbese wari mu ishusho yandi? Arimo mu ishusho ya papa na mama. Mama wawe suba sarya n'abasogokuruza. Mama wawe ko muzi? N'abasogokuruza n'abasogokuruza n'aba. Ahubwo bavuze kuremwa mu ishusho y'Imana wumva iki? Yavuze kuremwa mu ishusho y'Imana. Ko Brian yagusetse. Mbyumva nabi. Wumva iki nyine? Mbyumva nabi. Numva ko ari image uko umuntu agaragara. Uko umuntu ateye amaguru n'amaboko gure. Uko umuntu ateye physically cyangwa kugaragara isura. Hanyuma se abakobwa bafite beza cyane bafite ari mu ishusho y'Imana. Umwe ufite agataye undi wapi. Rwanda 2022 na Jesus abaremye mu ishusho. Ishusho y'Imana bavugerega ntabwo ari mbese ishusho y'Imana ni iyi. Ntabwo ari ukuba umwe afite umutwe muto, undi afite munini, undi afite ibinga rimwe, undi afite amabinga abiri. Mubwire iyo ndemye mu ishusho y'abasokuruza banjye. Noneho nawe usenge nkaba nkomoka kuri data na mama. Ugiye kumbwira ko nawe udasenga Imana ya Isiraheli? Mbese inkomoko yawe ni iyi? Uretse wampa amazi. Umusore se ko ndi kubona yishimye cyane. Mwese ubundi ni utuvundiye. Abantu bavuga ko unywa divayi, ubu si iyi niyo. Divayi wayinyweshejwe n'akazi ukora. Iyo ndi kwamamaza ariko ndayinywa. Iyo ndi muri Igorika Store. Ngerageza gusoma. Ese rya publicity zongera gutambuka ryari? Igo. Kaje mbakore nini. Ni Jean Tige de wayikoze. Ninde? Ni njye wayikoze. Mubifate mu mutwe. Banza umbwire iby'ishusho y'Imana. Nubwira nti iby'ishusho y'Imana njye ntabwo mbyemera. Njya mbona abantu bo mu Rwanda habaye nk'udu press conference ugasanga nk'ay'amazi urabona ko ari inyange. Niyo natwishyuye. Sibyo? Urumva ngo ntabwo ngo inyange ngo itagaragara. Inyange ngo itagaragara ugasanga ngo ni umuhanzi runaka navuze ngo akava yashushuyeho ibi byapa. Inyange kuki udashaka kuyamamaza? Kuba itaguhaye amafaranga? Birayibuza kuba inyange. Ariko rero hari ibintu tugiramo ubujiji ariko ubusekeje. Niyo mazi dufite mu Rwanda anyobwa cyane. Aya ngaya ni made in Rwanda. Kandi no hanze aracuruza. Usibye ayandi yo kwa Sina Gerard yitwa kandi. Ariko se koko. Ariko numva ataryoshye. Mba numva ntazi ukuntu. Amazi yageze aho aryoha bura nabwo biba ari ikibazo. Eh haba harimo ikibazo. Amazi ntakwiye kugira ibara, ntakwiye kugira impumuro cyane. Aya ngaya arasate. Ariko se koko njya numva ngo hari igihe. Ariko urumva yuko iyo myumvire ntago ariyo kuba wafata ntuze utumye nimenaho amazi bajya bavanga iyo umuntu yimennyeho ibintu ngo abashaka umugore kandi uramufite ese kita kugira umugore bimera bi komenetse ahantu habi umva kugira umugore no hasi arahamenetse mese ubu ariko ushaka kuba ukunda kumena amazi kugira umugore bimera bi ni byiza cyane eh uramugira se kugira umugore bimera bite ngira ubana nawe aho tanukira na bya bintu ntabwo bajya basuzuma kugira ngo gira umugore uramugira ariko iyo maze kumugira mu rabana waramugize rero oya ndamufite kandi umbwiye ngo gira umugabo bimbwire eh bimbwire gira umugabo oya bimbwire bimbwire gusubiza bimbwire agira gusubiza oya reka dusubire kuje kuremwa ku ishusho y'Imana mbwira ati gira umugore ubukono gusubiza cita uri kunderanje ndamufite ngadukomeze eh ishusho y'Imana ngira ngo ishusho y'Imana buri ibintu byinshi byanditse mu isezerano rya kera hari nibyo numva bigoranye cyane nibyo birimo kibaza uburyo umuntu aremye mu ishusho y'Imana n'uburyo umuntu ameze gute umuntu abaremye mu ishusho yabakomokaho uzarebe buri muzehe turasa cyane hari n'ukuntu
uzampuze nawe ni role model wanje. Eh uzarebe. Buri rura niwe muntu dusamba mureba. Eh. N'umwana wawe murasa koko. Cyane cyane amatwi. Hane nyuma munsi na yamatwi. Oya? Kari genura mubonye. Dusa ku musatsi. Oya. Wamubeshye. Umwerekane se? Si nibirege. Werekane. Wese cyo tuzajya gukora ibiganiro uraramye gusa. Oya nta kibazo. Ntacyo reka ngushyire munsi kugira ngo wishime. Oya nta kibazo. Ku bantu bari muri mu Burayi. Turi ku rugo rwa ambasaderi w'Ubufaransa mu Rwanda. Rwegereka turi. Oya oya oya. Ku viola domicile y'umuntu uzi uko ari cyaha. Urashaka kurwegera. Ku viola domicile y'umuntu ni cyaha. Kandi bibuke gukoresha hopscan abantu bari muri Europe. Brian numvise ngo agiye kubona amasezerano. Ese ugiye mwansabiye akazi? Asanzwe. Mwansabiye akazi? Wowe waduciye. Hanga inyange ushobora guhita unyihera akazi. Wowe ikibazo waduciye. Ajya nkora ibiganiro nk'amata. Wowe waduciye make. Nabaciye make? Ese miliyoni eshatu ni make? Make nyine. Nkajaga ari nk'imwe n'igice cyangwa se ndi imwe na ngaho. Kira kiganiro cy'ikibonye cya Ingabire na narakibonye kirimo ibitekerezo bidasanzwe. Kukuremwa mu ishusho y'Imana na Bride Show. Aho kantu kantunguye ntabwo arako. Nakantu wageze ku kumwitabi kw'abagore n'abakobwa nange ndarimwe. Ndumva ese ndiga kuri Instagram. Mushaka uragenda kuzagara ku PC ndamwe inzoga. Bitwaye kiti nange ndarimwe. Brian ahita aterura inzoga. Mana wewe byose ari kimwe. Ngo byose ni kimwe. Abati imwe. Cyita tugira ku bintu byo kuremwa mu ishusho y'Imana. Ejo hari umukobwa agiye naganirije. Rasheli. Oya ntabwo ari Rasheli. Umukobwa witwa Umuhoza Clarisse yitabira irushanwa rya Miss Rwanda uyu mwaka. Agira marchance ntiyakomeza ariko numvise ibintu bye biteye ubwoba. Wandi wambaye ikanzu y'umutuku nasanze hari. Kandi noneho uburyo bwo kugira ngo iriya kanzu ayigereho anayikodesha yambare. Abantu ntibayisetse ariko n'uduseka abantu tutaramenya ngo kubera iki ubundi uyu muntu ibi bintu ari kubicamo cyangwa kubera iki bintu yabikoze. Tugafata iya mbere tujya kumutuka gusa no kumuseka tutazi impamvu. Uriya mukobwa yakuze bamubwira ngo ni mubi. Ushobora kuba utarareba ikiganiro. Byanteye kwibaza. Yabaye mpicaye. Avuga uburyo no mu ishuri yajyaga yanga kujya muri recreation. Avuga ati. Byanteye Yarasohokaga agahita aba inkuru. Byanteye kwibaza. Niba muri karitsiye abatipe bakamukomera. No mu rugo ngo bakaza baterekwa chati. Uri mu rugo. Uzakantu kadasanzwe nakuyemo. Naho yavuze ati nanjye nageze mu rugo. Ndireba mbona ndi mubi. Sha rero hari igihe dukomeretsa abantu. Hari igihe dukomeretsa abantu kandi mu buryo bukomeye cyane. Nk'uriya muntu historia yambabaje. Nabonye n'abantu yabakoze ku mutima bintera kwibaza kuri iki kintu muri sosiyete nyarwanda. Mani Marita byamubayeho. Bruce Melody bamubwiye ko ari mu biko bitazatuma amenyekana kandi reba hita afite. Emi Rwanda bamubwiye ko ari mubi abibwirwa na boss we. Sibyo? Bose yarambwiye ati turi mubi ntukagaragara. Ati ntukagaragara muri video. Bukabyara. Ibaze nk'umwe ubagize umufana ukubwira ati cita. Uri mubi wogaheka ntuzongera kugaragara kuri iyi kamera ngiye ntera ikibazo. Nabwira nti wakoze cyane. Uzi kwitegereza. Mu byukuri ushaka kubimubwira. Deep down muri wowe ukagenda niyo shock. Ariko se umuntu aba mubi tugendeye ku. Nyine nagira ngo kubwira abandi bantu byavuzwe. Ari nesano bamubwiye ko ari mubi. Giye kigeze ngwino hano kugira ngo inzobe yawe ikomeze. Reka twegere kwa ambasaderi niho heza. Oya. Nagira ngo duhungure urugo rw'abandi. Numvise batangiye gukaranga aho. Aha ngaha. Hano se ko nirabura. Ngaho rirabura kandi mbona ariho heza. Ngaho ngwino hano. Kongere tugare. Sabantu iyi nkuru eh ya. Yaba tuganire twigendera nka Jesse kizamipaka. Twese twigendera. Oya guma aho ngaho. Urumva? Byanteye kwibaza nyine kuri abo bantu byagiye bibaho. N'abakobwa benshi babibwiwe. Hari abatagaragara kuri kamera nabo bagifite ipfunwe bacyumva koko ko ari babi. N'uyu munsi hari umuntu udashobora gusohoka. Kuri uwo mukobwa mbese. Ngahere ntibabimubwiye. Ngahere waramubwira namubwira ngo ateye ngo nk'iki. Ngahere ngo ni mubi ngo ateye nk'umujyi wa Kigali ngo ateye nk'iki. Ngo ni Minafete. Minafete. Minafete yabaga hano mu mujyi. Hafi na hahoze Orpepen. Iyo kawa yitereka hariya. Apana kuzuba. Oya bireka bizuba. Biretera aho ngaho. Hafi hanyuma hanyuma komeza ugende nta kibazo. Cita nk'iriya nkuru yo ya mukobwa. Wayikuye miki. Dushingiye kuri ikintu cyo kureba niba twara rimwe mu ishusho y'Imana. Kuki abantu bamwe babwirwa ko ari babi? Ntabwo ariyo.
Niba ari show y'Imana se judgments tuzikora dushingiye iki? Ariko uziko hari ibintu abanyarwanda biduhangayikisha bitari ngombwa. Kubwira umuntu mwigana ngo ni mubi cyangwa ukaba wanabimwereka. Ngo hari igitipe ngo cyamubogeye. Nyese igitipe cyihanganye. Ariko arari ngo yagiye inyuma ye. Ngo wateretaga. Ngo yagiye inyuma ye. Ngo yamureba kobera ko nafite udutamanyere twemereye gutya ngo. Ngo akabona. Ngo akabona. Ngo arimo araseka. Ngo amurebeye inyuma yamubonaga arimo araseka. Ngo yazi imbere ye gutya. Ngo ko warakaze mbona inyuma arimo araseka. Rakajwe n'iki? Urumva? Hari uburyo dukomeretsa abantu. Tuzi ko ari imikino. N'umuntu akaba ashobora kwiyahura kubera ukuntu abantu bumva bamwanga kubera bamufata nabi gutyo umuntu akaba yafata icyemezo kitari ngombwa. Kandi ibyo bintu bishingiye ku bujiji pe. Hari ibintu abanyarwanda duha umwanya bitari ngombwa. None se koko niba turemye mu ishusho y'Imana, ubwo Bruce Melody aba babaye mubi mu maso yawe gute? None se ntacyo da, reka tuvuge ko ari mubi kuri wowe. Afite umugore w'umwuba. Afite abana be bamwita dadi bamwuba baba bahangayitse atari mu rugo. Ntafite abafana ibihumbi n'ibihumbi udashobora kubara. Wanisuka kubwira umuntu ko ari mubi. Noneho uya mukobwa yanagiye muri Miss Rwanda rero. Avuga ati iki gikomere mfite sinabashije no kwiga niburanye muri Miss Rwanda nkomeze niburanje muri babandi ba. Mutesi Jolly atarabyitwayemo neza. Mutesi Jolly ngo yamubwije ijambo. Ngo atazibagirwa ariko uriya mukobwa nabonye nawe ashobora kuba babarira vuba. Ngo yagiye kuvuga umushinga we nyine yagiye muri Miss Rwanda ariko n'urugendo rwo kujya muri Miss Rwanda. Ngo rero ukomeye. Iriya kanzu ubona abantu basetse yayikodesheje Sonatube ku muhanda. Iriya kanzu yayikodesheje ibihumbi, yayikodesheje ibihumbi icumi. Ayikodesha amasaha yageze, urumva yirukanka, amasaha yageze nyine handi uvuga uti bagenzi bagombaga baravuga bati umuntu wa mbere arinjiye. Ntaripimisha Covid, ntaragera guta amafaranga ya Covid n'ayikanzu n'amafaranga 500 ya moto ni mama we yamuhaye. Ayasabye nk'inguzanyo. Irya ibihumbi icumi sasa yakodesheje ikanzu abantu basetse. Yari inguzanyo nyina yasabye. Urumva? Ageze muri Miss Rwanda agitangira kuvuga ati umushinga wanjye kuvana abana ku muhanda amajyobati. Rwose ati no none agenda gukora ubushakashatsi njya mu kigo cy'iki urumva mbaza imibare bambwiye ko mu turere utuntu tutagitangira kuvuga ibyo ngibyo ngo bahita bamubwira ngo ibyo ngibyo byihorere ntabwo ari ngombwa. Next question. Bamubaza ikindi kibazo cya nyuma. Yavuye imbere y'akanama nkemurampaka nta jambo ngahita ajya kuririra muri toilette. Akiva muri toilette kurira, ageze muri sala asanga amafoto ye niyo yonyine ari gusirikira kuri social media. Ko hari umukobwa mubi waje mu irushanwa. Hari ibintu rero bindenga njyewe. Fata umuntu ngo ni mubi. Ubwo se w'ubuso. Ese abandi biri gupostinga kuri za Twitter banenga abantu ubundi bo babasabana. Wowe usa gute ku buryo ureba ugasesengura ukabona abandi bantu ugasanga ubwiza abandi babuze ari wowe buriho ugasanga abandi imana donko yibagiwe ni wowe yibutse aragaterime cyarajyaga numva iyo bagaba ari nko gusereza umuntu muri secondaire ngo wowe ngo imana yakuremye ngo niba ari ngo inaniwe uziko ibyo bintu utazigera ubyibagirwa. Ngo inaniwe sha. Ngo Imana ngo yakuremye ngo inaniwe. Eh, ibyo ngibyo barabisererezanyaga. Cyangwa Imana ngo yakuremye ngo yabuze umwanya. Ibyo bintu ni ugukomeretsa. Urumva mu byukuri nabonye n'abantu bavuga bati Miss Rwanda se bari kuvuzwa n'iki kumusezerera. Ngo ko nta kintu iki yari gutanga. Ibi ngibi biri bimaze iminsi bigize. Urumva mu byukuri uriya mukobwa ngiye byambabaje. Niyo mpamvu nari mbikubajije n'ubwo mbona nta gitekerezo na kimwe bifiteho. Ikiganiro cyabaye impari. Nubwiraga abantu batambonye nanjye byankoze. Ariko uzikubwira ngo umuntu agafaranga yamubwiye ikintu nabahita aseka. Abagore turi kuzi ibintu byazi ibintu twabwiwe. Abagore turi kuzi uko ngenda n'umukozi wo mu rugo hari. Mabuja baramubwira ngo uyu muhungu se kwasa na boss. Intambara iravuka. Urumva bashaka kuba baranamwirukanye. Ubwo nyine bari bavuze ko ari mwiza. Bari bavuze ko oya buri umukozi yari mubi ahubwo bavuga ko asa na bosi nyirabuja ararakara. Urumva ikintu cyamuraka ntabwo barakajwe nuko nyine bageze. Ari kimwe muravuga cyuko hari ibintu duha umwanya. Reka nzenye garuke ko kwanza ni commentary. Hari umuntu ushobora bitari bikwiye. Hari umuntu ushobora bitari comment ku kiganiro nari natambukije. Mbona n'umunyabwenge ndavuga nti ibintu nzabisangiza abantu. Kubera iki mu Rwanda duhangayikishijwe n'ibintu bidasobanutse? Amatiku, ubusambanyi, ibintu bidafite agaciro gusa. Ugasanga umuntu
Jibara ngiye kuri comment yubizanye mu ndakublock. Jya ngo umwe ndiye umuntu umbroka kuri comments wenyine. Kuri mont kuri comment section ari sin. Reka nyine mba ngiye mbaza kumugire bana rime. Kabanza kumugira bo block menya bari. Uretse ngiye mbroka umuntu uje gutuka perezida n'abayobozi bakuru b'igihugu. Uwo we rwose ngomba guhita mukura mu muryango nkurikira. Mbroka umuntu w'imaraza tuka igihugu avuga ibintu bidasobanutse avuga urumva ibiki nibiki ubona ari umuntu uci intege agatambwe tumaze gutera. Nka broka umuntu uza gutuka abandi. Urumva cita uri mubi wihangane gutanze urugero kobera ko ariwe turi kumwe. Hari bindi bagiye nge banza umve abo block. Niba ucika intege. Nge nda postinga ndagani na Pastor Theogene. Muntu ngongo ngingo imibonano ngongo kurongora umugore neza. Umuntu arimo aravuga gahinda arimo aravuga ibibazo. Umuntu aravuga igikomere yagizeho kazana ibintu by'imibonano ngongo no kurongora umugore neza. Twaba tuganira na Pastor Mutesi ari kwigisha urukundo. Ingo cyangwa wakiri mu ndamu nabonye commentaire ariko uzi kuki bari abantu hundi tutaba reporting umuntu kwere turi mu kwibuka umuntu aratanga temonyaje ukuntu yarokotse undi ngo ibintu ngo by'ubusambanyi ngo namavanye ngo nibiki muri comment uwo muntu sinzi niba bari muzima muri we cyangwa se nta nzi ntabwo njya nihangana ibyo bintu sinzi ubwene gihugu ubwe ariko sinyaka ko umunyarwanda yabatekereza bari abanyarwanda umuntu aje kuvuga igahinda yagize munavuga gahinda yagize umuntu akaza kumubwira muri commentaire ngubwo surarizwa niki cyo imagine hari ibintu urarizwa niki nyine ntacyo adasobanutse ntabwo ese ubona influence tugira iyo hari nk'umuntu w'umusaza uzwi cyangwa umuntu w'umustar ndi gusoza ikiganiro ndaje umuntu w'umustar wa ndaje gato umuntu w'umustar wasambanye umuntu w'umustar wafunzwe cyakuntu kubona abantu ngende umunyamategeko ngende uyu n'uyu ndabyumva gutya ndabyumva gutya bagasesengura Rimwe na rimwe benshi bavuga ibinyoma gusesengura si imbyanze. Ahubwo se mwese ubwo ikibazo cya Prince Kid. Ko abantu bose atereka ati binarabibonaga. Wabonye mutabazi bavuga ko ngo Prince Kid ngo arapfuye. Byo biraya no kurengera arapfuye. Pfuye se ni rumwisha. Mujyo president avuze ari ibintu bigize icya. Mutabazi ni inshuti yawe. Arabizi ni inshuti nta ni umugabo mwiza. Ariko bira mutaba wararengere hari ibintu dukubukamo ku muga nkoranyambaga duti gihe ku bintu bitakagombye ko bitakazwa hehe uzi ku internet turiho iyi video ni buri buya uploading sinzi iyi internet turi gukoresha ntabwo tuzi wayishyizeho ntituzi ahantu ari ntituzi uyikontrola ni uburyo bwashyizweho ni ibikorwa remezo byagiye bishyirwaho n'igihugu cyacu kugenda kishyiramo imbaraga kugira ngo abantu biyungure ubumenyi abantu bahanahana amakuru donc tutere imbere ariko umuntu akazinduka mu gitondo mugane wa Brian akajya kuri network yo kumurenge cyangwa yo kuri station ya police zaba zihari cyangwa ukarira ahantu cyangwa cyangwa mu modoka na rozi by'amashu cyangwa se cyemuri ukazindurwa no kujya gushakisha ikiganiro cyasohotse ngo tukumuntu uzatera imbere ryanyu amatiko ugiye kubwira Mutesi Jolly ngo kongo ngo inzobe yengo ikiniki bira inzobe ngo ntisobanutse ngo yari to hanyuma tujye kumva ngo uyu n'uyu ngo yafunzwe ngo bigenze ngo narabibonaga rwose ubu nukuri neza ko tabivuze nyine ko tabivuze kutareka ndabyibuka nyine ko tabivuze nde hari nabo nagiye bona ngo murumuna ngo na Prince Kid rase niwe ahubwo perezida yarabivuze abantu barabibonaga nyine nkuko yabivuze kuki batabivuze kuki babivuze ababibonaga nyine kuki erigari n'abantu uyu munsi bari kugaragaza ibimenyetso ariko bitanari uziruswa yuzuye muri ibi urarubyuvuze ko nabo yabikomoje muri ministere kugira ngo umuntu yadore yagize atya kugira ngo umuntu azamurwe mu ntera numvise ko no muri ministere buri aba hari ibimenyetso perezida ntajya apfa kuvuga icyo adafite amakuru mva ngo habaye ngo umuntu yabaye umusenateri yabaye kubera ko hari uko byagenze ibyo bintu biba byagenze kugenda kubera iki bigenda gutyo kuri cyo abantu baburi imyanya ariko kuri social media umuntu reka nkubwire ajye giciro ngiye mvuze ku isimbi kabisa ujye witegura ko ewana niba utagitanga commentaire ngo itambuke ujye umenye uko byagenze umuntu uza gutuka umuntu mukuru ahubwo rero hari ibintu mbabona bisekeje ibaze kwakira umusaza nka rugano umuntu aza akaza kumutuka asa nka perezida ngo yarapfuye hanyumaze yanyuze mu biryo gwa Ese karakana ka buhobe. Birabyo wa mugani ari ibintu. Birabyo ntukanabitinde. Hari ibintu babiri mu buryo. Ntukanabitinde umuntu ubitekerereze ifite ikibazo. Ubwe kuyimurekera ariko abantu duhana amahoro pe. Ngiye nkuru yura mukobwa yankoze ku mutima. Cita ni kubikubaza cyane kubera yuko byanteye kwibaza nange rega ntago ndi mwiza. Nawe ntago uri mwiza utaza kwibeshya ngo uri mwiza. Nawe udukurikiye ntabwo uri mwiza. Ubuze ikintu cyo. Umwiza numwe.
Umwiza nugororokeye Imana, umwiza nugororokeye sosiyete. Uzi ikintu kimbabaza kurusha ibindi sabe. Ni ukuba amatiku n'ibibazo biba kuri social media. Ari byo duha umwanya. Oya ntabwo ari ikibazo cyo kubiha umwanya. Ahubwo bizamurwa n'abantu bize. Aya. Icyo si nkemeye. Imakerese ko yabitanze igitekerezo mu kiganiro cyanjye. Bitanze igitekerezo. Yaravuze ngo uzanyereke umuntu ufite lisansi, ufite n'akazi, unahembwa ye. Ufata umwanya akajya kwandika commentaire atuka umuntu. Kumbwira w'umupadiri se. Ese uri siriko yize. Ako cita. Ubumenyi bavuga utekereza ko ari kujya gufata inyuguti, gufata inyuguti. Ndi kuvuga ngo. Abantu kenshi bateze impaka ku mbuga nkoranyambaga ni abantu baba barageze mu ishuri. Ese umuntu utera commentaire mu Gifaransa ikiganiro cyumvise mu Kinyarwanda akaza kwandika mu Gifaransa. Akandika commentaire mu Gifaransa. Kandi ubwo ukabona sans ya français. Ça c'est d'or ignorance. Ngo kuvuza ngo kose ngo sabe ngo urabaza ngo ibibazo ngo so stupid ngo Ibaza. Ese umuntu ntabwo yizi. Ni ignorance yes. None se ikindi urakosora umuntu ku ikosa yakoze umubwira ko ari ignora. Akuzi iryo jambo arrogant ngo urimo urabaza ibibazo ngo biri biri ignorant none se reka nkumbire none wowe ose bwo ubivuze mu buhe buryo buri polite none se nabibuka muyango bimenyekana ko yitegura kubyara abantu batutse umwana ubuze nk'umwana we yazize princesse flore gufete ngo gushi son bergique ufete ngo ntibibaho ngo umuntu ukomeye nyampinga Nasumva urumva umuntu ari umuntu utarize umuntu wakandagiye mu ishuri ni nawe ushobora gukurura itiku rigaho Nese byari bimunaniye ko ajya nahanda abantu bakuramo inda kayikura Ese saberekan kubwira Kukiza tabikoze Reka nkubwira Nuko muyango afite intego mu buzima bwe Bizirezo sosio dukoresha Buri wese aba yazikora mu buryo bufitiye akamaro nibura Oya bumufitiye akamaro cyangwa bumufitiye akamaro byagenda gutyo Donc ufata umwanya wo kujya kureba iki kiganiro utaje kwanariza ngo ngo cyitaraguhamije ntabwo uzi ukuntu nganira na cyita eh garagura guserereje garaguhamije numva ngo wari igenje ngo mbe gukuntu aguhamije ngo ndishimye ngo akagabowe ngo uvuga ubusa nese sibyo no bimaze uvuga ubusa yese n'ubusa bensobanurira abantu bakora ibyo n'abantu batageze mu ishuri oya harabikora batarageze harabikora abenshi nabahe abenshi n'abatararigezemo abafite za Twitter abakomeye kuri Twitter n'abatarize abakomeye kuri ngiye reka nkubwire abakomeye kuri Facebook za Instagram za YouTube n'abantu batageze mu biterwa na agenda ye uzi uko ari umuntu uhemberwa gutukana ariko nabo ari kigorye kandi bona abantu baba bitaka ngo ngiye rwose ngo abantu bari kunshimira ngo ibintu bimeze neza nta muntu uzi ubwenge utukana uriya mukobwa ko ari mubi ari mushiki wawe nuko nta mushiki wawe ugira ari mushiki wawe urumva ukuntu waba umerewe ku mutima wawe nyine ari mushiki wawe cyangwa nkatanti no kwakira ibintu biba bigoye nkatanti umuntu byatinda kubabarira umuntu wamwitwayeho gutyo ari wari umuntu w'ofete tuvukana direct ukamwitwaraho gutyo nkuzi atari kuvuga ngo ni inkuru kukubabarira bishobora kutanyorohera kubura ntabwo nshyigikira umuntu ukomeretsa mugenzi we cyane cyane ubizi wabigambiriye ngira ngo urabizi ko muri gatigisimu batwigisha ko icyaha ari igikorwa n'uburyo ugikora ubizi neza ko ari icyaha kandi ubishaka rero zo bwi umuntu ngo rega no mbere y'amategeko naho barabiri ni gutyo bagisesenga ubwi umuntu ko ari mubi what next icyaha cyitwa icyaha mu buhe buryo cyangwa ryari igihe wagikoze ubigambiriye ikintu business igihe wakoze ikintu kinyuranyije n'itegeko niyo cyitwa icyaha urita umuntu mubi imana yatubwiye ngo iki cyo twigije itegeko rimwe ryo gukunda ese tubisesengure byombi iyo ubwiye umuntu ko ari mwiza hakurikiraho iki ashobora kugira amarangamutima akishima nawe ukishima ushobora no kumuseduiza cyangwa akaguseduiza ukaba wanashimisha umubiri wawe ariko umuntu uramubwiye ngo ni mubi ariko niba ubwiye umuntu bihakurikiye urumva ari bukurikire hiye aho akurikiye hiye agahinda muri we uzi ibintu w'umushyizemo ahubwo uzi ko ari n'igihe n'umuntu yiyahura usanga abantu bose bamunenze uzi nk'uwo muntu iwabo reka nkureke iwabo ntawabasha kwifotozanya nawe wange ndakuretse ibari proud ya ntuze numva ibyamubayeho muri Miss Rwanda aho mwiga numva ibyamubayeho muri Miss Rwanda nta n'umuntu wamubwiye pole nta n'umuntu wamubwiye tuwe umushinga ni mwiza genda unoze sinenga kanama nkemuramaka ariko yabuze oya kubera yuko ibintu yavuze ntabwo nabihagarara ijana ku ijana ko ari cyita uretse wumve ngiye ntabwo nafata umwanzuro ngo nkanenge kubera yuko ntazi niba ibintu yavuze niba ari ntabwo ndukanenga ntabwo nzi niba ibintu yavuze niba ari bari muri position yo gutuma ubuzima bwawe busubira inyuma burana n'abajaji babamo umujaji niyo mpamvu ndahari ya video ka Harmonize aririmba malaika
Barakabona. Baramubwira bati genda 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 genda. Umujoro bati wonyuze huza muri rushanwa. Nyonge ke ni sakorera ba. Bariye kuvuga ngo toka kure ba. Ibibo. None se buriya mu judge. Harmonize ntazi. Sa uriya mukobwa yarakomeye. Harmonize cyangwa twa ngo never never. Ladies, give up. Wareva kubya harmonize. Waretse ngenza afetera uriya mukobwa. Anniversaire. Zaguherekeza mu isabukuru si 11. Uko byagenda ngiye nzamufetera ibyo birori nzaba nabonye n'umudamu ntabwo ndi bubivuge bitanduka bibyize ataza no kumenya uko bizagenda ariko abantu byabakoze ku mutima kandi hari mfurije kuzamuhuduka do just hari umuntu wambwiye ati gencururiza hano muri ngo niba ari muri parking ihe ngacuruza guducagu ngarashaka kuzamuha tumva utuno nkutwo ntabwo akeneye amafaranga akeneye urukundo faranga se waye akeneye donko cyakintu gituma faranga arashira eh hanyuma se n'igikomere nacyo kiraki komererwa kigigikira gake gake musige comments mutubwire ko mu bitekerezo cyangwa mutubwire cyo mu bitekerezo aho mutubwire natwe banyandikire muri DM kuri WhatsApp twakoze cyane nakoze.